bibaho bibaho nkajya nza kumenyekana haza kuza umunyamakuru bita uri ukorera Radio DC Yohana Umubatiza azi wacu kiramuruzi nawe yaranshatse bye ankura ahantu bita video ubu buryo natangiye kugera kuri za Facebook biza kuba ngombwa nza kumenyana ari mukuru arinda ariko hari umugore wanshatse ariko ntago yari yambwiye uwo ari we nanjye ubwanjye ne nagize ubwoba buryo uzareba abantu baba barabaye hari ahantu aratekereza kumva ati se ikosa wakoze nakoze ni irihe ukatangira ukanabyibazaho ukanabyibazaho ariko nkumva umutima agenda ucira ubanza kwanza ubwo nza kubonana n'umubyeyi ubita Ana aravuga ati hari umuntu ugushaka kandi naba ninaha ese umuntu utabinaha ni Kigali ntaganatoya ntaba b'i Kigali ariko burya niba Imana yagusubije ati nzi ko yagusubije ibyo agushakira ni byiza kugira ngo nakubone ubuhanzi bwawe arebe ko washobora biba ngombwa abamotari baramuzana barami ko bamize ahantu hanini kugira ngo bambone bavuye muhura barambura barazamuka zamuko barambura banyuye ahantu bita irwanku bona banyuze moto rubana ngombwa bampa telefoni mvuga na nare mukuru arinda tumenyana gutya kugeza isaha ariko noneho maze ku arabanza na ubwe anyereka kwantu yari yaramfashe abiburaye ati se uyu ni wowe ni ngiyewe cyane ni wowe uti gucuranga uyu bawi ati bawita iki ndamusobanura nti witwa umuduri uzi kucuranga nti ndabizi kabisa ati se ubu wankubitiraho akantu nkumva ko ari weho cyane ndabikora yumva niki ngombwa arambaza tese ubu nkukuye mu muhanda mu isoko wakemera rwose jye nakwemera ntabwo ubwize ibyiza nk'ibyo nabyanga bumenyana na ari mukuru arinda ashakira studio nize njya muri studio muri ndirimbo abenshi baranambwira bate hubwo komerezaho nuko byanjemo nkaba byose mbishimira Imana kuba Imana yaranyiritse ari mukuru arinda ubu ntago nari umuntu ubyuka 11 nafashe umuduri nagiye mu isoko ariko ubu none wongeza ndi umuntu wicara mu rugo nkumva umuntu arampamagaye kuri foni ati twazakubona dute nkababwira ninjye mfite umuterankunga wanjye ari we bita nde ari mukuru arinda uzamushaka niwe ushaka uzanshaka niwe niho ugomba kunyura akagoha difingi y'uburyo wambonamo ubwo muri make ubuzima ndabona burimo kugenda neza yewe ndi umuntu nize amashuri abanza ubu nzi gusoma no kwandika buretse ko ntabisobanuye ntamenyereye cyane nk'ababimenyereyemo kuko nagarukiye mu wa kane umwaka wa kane wa kera intambara yahinze iba nibwo narivuyemo ngo indirimbo yewe ndicara n'Imana atekereza aka kantu nkagakora nzi ko kariho indirimbo namenyekaniyeho ni Rwagitima ni nayo yatumye mba umusitari rwose ndayumva n'indi bigenda byizana iko noneho nka ripotinga nkavuga ati nka akabe nkagakuramo nuko